Bose bawugendana. Military, aya n'aka military. Kuko wambaye n'inifomu y'ishuri. Aya n'utu uniform. Bose baba barabaye iki? Aba baba baferinze. Abatsinzwe. Mu gihugu cyacu. Abamanitse amaboko. Aba bavuye muri Congo. Urebe imyenda bambayemo imbere, reba imyenda yabo. Niyo basanye. Urebe ama bullet proof bambaye, urebe Oya. n'ibizungu biri. Reba iyi, reba iyitwaye. Abasi. Reba koroneri, nta muroneri ubonye. Ariko dore ikibazo mfite. Hano bari guca mu mukono, bari guca mu mukono. Bagendera muri Reba dore bagenda isuhuza. Uretse ko mbona harimo n'abanyarwanda. Hari umunyarwanda uri Ni kubona. abanyarwanda. Umunyarwanda se akava mu gihugu cye ajyayo akadusiga iheruye. Ese waba ushaka gukora record z'indirimbo? Ushaka gukora live streaming? Ndavuga zimwe gukora live kuri YouTube. Ese waba ushaka gukora amafoto ari shoot? Yaba amafoto y'ubukwe cyangwa se video z'ubukwe. Ibyo byose turabikora. Aho nta handi ni Peace Media. Peace Media yaje nk'igisubizo kuri wowe. Ushobora kudusanga Twitter, YouTube ndetse cyangwa ku bindi bisobanuro ukaduhamagara kuri izi nimero 0780 300 8241 cyangwa se 0792109464. Abanje gucamo cya giti cya gikomando. Iyi bagendamo hagati kugira bataza kugira ikibazo. Ayiveko sha. Umu wariyuza abasirikari. Ariko aba ngaba ni abo iwabo batahari. Nyine aba ni ab'iwabo. Reba imodoka zabo ubwoko bwa gisirikare zifite. Intwaro zirimo hari. Kuko tujya amasoko kwa muganga. Ndi kwibaza abasirikare mungana gutya ni gute mutsindwa? Bashizeyo. Cyaka bisa pe. Abonye b'u Rwanda. Niba ari ibyo nanjye ngiye kukijyamo vuba. Dore aba ni abaziherekeje, aba ni abo mu Rwanda. Ari akagabo bagize ihenuka ni uguhita baterura. Aba barabigeza ku Bakura mu mupaka. Wow. Rutanga Eric kuri uno munota wa 5 umukino. Dore uko byari bigenze, Jaberi waruhinduye arawuhagarika, Rutanga Eric ateye umupira urasohoka. Oh la la, ngaya amahirwe ya mbere ikipe ya Rayon Sport yari ibonye mu no, yari aherejwe umupira neza n'umusore Jaberi, aramureba neza n'umutwe rwose ntibyakunda. Ubu ni ubundi buryo ikipe ya Rayon Sport byaba birangiye. Dore ukuntu bazamutse barizamukira. Uriya ni Gabriel wanyereye kubw'amahirwe, uyu nimero 14 umupira arahinduye uwitwa Mateo. Nairobi bayikubita ibitego 2-1. Nyandwi Saddam amatsa ashakisha Bonfils Karebu Bimenyimana, Karebu yakwigijeyo imbere zamu rya Yanga aragushota Karebu, Bimenyimana Bonfils Karebu Oh la la, ngiki igitego cya mbere abakuzi ba Rayon Sport bari bategereje, ngiki igitego abanyarwanda muri rusange bari bategereje, ariko kubw'umwihariko abakunzi ba Rayon Sport, nguyo Kareb, nguyo nimero 7. Igitego cyiza Theo atsinze muri Angre, navuga yari ikomeye cyane, igitego cy'ubuhanga. Uriya munyezamu w'ikipe ya Yanga yatekereje yuko ashobora kuba agiye gutanga centre cyangwa passe, ntiyafunga poto. Ariyo mpamvu rero umusore agize icyo bita ubwenge, aravuze ati ngiye kubanza mushuke agira ngo ngiye gutanga centre, hanyuma umunyezamu ni nkaho yatandaraje, reka dukoreshe iryo jambo, ntabwo yafunze poto. Ubundi ufunga poto yatera hirya ukaryama. Ariko kapiteni w'ikipe ya Rayon Sport, mpira wari warenze, nibyo mpira wari warenze Theo. Uno munsi Rayon Sport Kevin Rooney indi umupira ngaha sakishakisha Rutanga Eric aragushota, corner kick. Ruta bwari uburyo bwiza butoya. Rumajije uti abakinnyi benshi batangiranye n'ikipe ya Rayon Sport muri uru rugamba, abakinnyi bakora bariko Mutsinzi Angela ahahagaze na bagenzi bandi imbere zamu, biracyakomeye ishota ariko Buba Bashu yatsinze igitego n'unguru urabona kirimo gusatira, ariko imyuma igomba ku reba uburyo bwose ikomeza kuhugarira ikazibira. Reka turebe ishoti hano, ariko ni hejuru, ishoti ni hejuru wamugize mu mateka imbere zamu, ariko Gabriel Mugabo yamaze guterwa. Turebe chap hejuru. Umupira hagati kose rw'ikipe ya Rayon Sport, ariko umusifuzi ati ifirimbi ye mu kanwa kikaba gitangiye. Abakinnyi ba Yanga, mpira muremure ku ruhande rimwe Jabel aragucenga hano, Jabel ashyira umuntu umwe ku ruhande, uwa kabiri tanga pass imbere za arawufata neza cyane umunyezamu wa Yanga Africa. Ikina ikitwa CAF Cup inshuro ebyiri, initabira ibyitwa CAF Winners Cup inshuro na. Reka turebe bahinduye Abuba bashonga Jabel kona kick. Kareba yawufashe, Kareba aragucenga, Kareba acenze umwe, Kareba acengwa kabiri, Kareba arinjira aragucenga, yo karasa ibintu biranga ku kirenge Theo, byari byarangiye. Yes, gaturebe ikipe ya Rayon Sport imbere zabo hatari Kale ibitego byiza, iyo ashaka no guhindukira, iyo ashaka ari guhindukira cyangwa agapasa ku ruhande mugenzi we byashobokaga byombi. Iyo ashaka ari guhita afata uyu mupira akawuhereza Rutangano. Reka turebe no kufura ikipe ya Young Africans hano. Iyi kufura ku minota 80 w'umukino yayikebye imbere zamu, ariko araguruka bubu umupira ushyira hanze. Rayon Sport! Rayon Sport! Rayon Sport! Rayon Sport ibaye qualifié! Rayon Sport ibaye igitike 1/4! Rayon Sport igiye ikoza n'imateka nyuma yo kubona itike kujya mu matsinda. Noneho Rayon Sport irenze n'amatsinda, noneho ibonye itike 1/4. Aya ni amateka, ni amateka abanyarwanda batazibagirwa. Bira byose ndabanza gushima Imana ko Imana nitanga n'igena byose. Imana yaduhaye umugisha uno munsi turambura ikiganza cyayo, ubu ngo twinjiyemo muri 1/4 hangana amateka muri East Africa, niko nabivuga ko dufite umutoza wacu dufite aduhuriza hamwe, ntabwo yitaye ku bagiye, ntabwo yitaye kuri runaka udahari, ahubwo yitaye ku bantu bafite ako kanya. Niyo mpamvu aduhuriza hamwe twese akadushyiramo esprit yo gutsinda, tukumva ko natwe tubishoboye, tukumva ko turi abakinnyi bashoboye cyane, tukaba tubonye intsinzi imeze gutya. Mu gihe ukora ikiraro nyuma gukora.